Ah, biza bite ingagi igisusu? Mwana wagiye ureka gusererezanya aho ngaho. Se man, noneho ahantu hose usigaye niyamaza no kuri Facebook man. Ahantu hose uriyo, uriyo, uriyo. Inya ariko man. Iyo nyine. Kandi Jadi, ibintu uba utangiye kunzanamo njyewe nta nubwo mba. Ese ndabeshya man? Ntabwo mbeshya, ariko ibyo mvuga ni ukuri. Uriyo kuri Facebook hose. Inya ariko. Iyo nyine wese yumva ni inye. Ariko man, uzi ko ejo bundi nanjye naje guhura na Butera. Rwa runi nyine rero rufite n'ibisatsi, rukunda kugira inyinya imeze nk'iyo ntuzi. Uzi ukuntu cyambwiye? Njyewe cyawe twarahuye, kirambwira ngo cyambonye kuri Facebook. Nibaza ukuntu nashyitseyo. Ese ubwo ngenda, mwese ubwo nabwirwa n'iki cyatuye cyahakugejeje? Ubwo wagezeho njye nabibonye uriho. None se umuntu ajyanwayo n'iki? Njye nibaze Facebook.